ubundi turavuga ngo ishuri ndikesha ishoti. Ishuri ndikesha ishoti. Ipe itwara na Sport Academy. Biza kurangira ikipe noneho dore no gukinira irushanwa ry'umujyi wa Kigali ritorwa n'umujyi wa Kigali na Jimmy Mulisa. Twita dutwara igikombe batagije mu myaka 15. Bite muri under 17 ya Rayon Sport bitema abana 18. Ahubwo tinyuka ugerageze byibuze binange kandi muri football birashoboka rega. Birashoboka gusina ikiya kimbabaza ni kimwe. Nukuno hari umuntu wambabaje ejo bundi nanyuze hano muri quartier nsanga umugabo yakubise umugore we Evide. Nguhaye ikaze kandi ndakuramukije wo kurikiranye Lioness All Talent. Ndagusuje uri mu majyepfo mu majyaruguru iburasirazuba n'iburengerazuba umujyi wa Kigali ndetse no mu ntara ya diaspora. Turongeye tuje kuri wa mwanya wacu wa mwanya dusanga impano zigiye zitandukanye ariko bikaba byiza bikaba n'umwihariko yari impano zirimo igitsina gore kuko we are Lioness niyo mpamvu noneho tuje kureba umukinnyi ukomeye ariko afite n'ibikorwa byinshi by the way agiye kubidusobanurira twebwe atwumiwe hano ku kibuga cyo ku giti cy'inyoni bafite ibikorwa byinshi cyane. Tuguhaye ikaze kuri channel yacu yitwa Lioness All Talent cyangwa se Lata. Murakoze cyane. Muribwira abadukurikiranye. Yitwa Nyanizemana Alice Kocha RG. Ubusanzwe nkaba narakinnye football. Yego. Nakinnye mu ikipe yitwa Kamonyi Women Football Club. Iyo kipe yarahitinze. Yari ikomeye mu myaka mu bihe byashize yari ikomeye cyane. Nkaba narakinnye mu ikipe yitwa Lyon icyo gihe yitwaga Lyon y'Ubutare ubu yitwa SC Mutunda. None ikipe yari ikomeye muri ibyo bihe byashize. Nza gukina mu ikipe ya Bugesera Women Football Club. Yego. Nayo ni ikipe ikomeye. Aho hose nagiye makina ari nako banyishuri ishuri kubera nyine akaguru. Ukuguru kwawe niko kwakwigishije. Yego twebwe undi turavuga ngo ishuri ndikesha ishoti. Ishuri ndikesha ishoti. Wow ni byiza cyane. Watangiye gukina football ugeze muri secondaire cyangwa se wabitangiye ukiri na primaire? Gwera primaire, gwera P3 natangiye ndi kapitene w'ikigo. Byatangiye ahantu bita muri Kamonyi bita mu gaciro bwenge barabiza abantu bahize. Nizano twa kuba poroso. Icyo kigo niho natangiye ubundi gukina football. Mfite nko mu myaka munsi y'icumi uko biri kose. Ubwo ndigaga P3 niho natangira urugendo rwanjye rw'umupira nyuma ikipe yemera ko muzanyine kubona ko mfite impano banjyana mu kigo banyishurira amashuri ndiga nkagenda njya no mu yandi makipe ariko nabo bakakomeza banyishurira Minervale. Mbese ndi ukubona mu mfite diplome nyine nayize nararangije ariko byose no kubera iki nukora football. Ishuri ndikesha ishoti. Akaba rero nyuma ndangije kwiga n'undi barakomeje ndakina none najya gukina mpembwa. Y'amafaranga nyishuriraga ishuri ukajya yama mu ntoki kwa ko nagukinyishura ku ishuri. Mu by'ukuri buriya n'abakinnyi biga nk'ahantu babishurira ishuri ubundi buriya barahembwa. Kubera ko bakabahembye niyo babishuramo ishuri. Yego niyo bakwishyuramo ishuri. Umva rero n'ubundi buhembwa. Uwa rero iyo urangije none wa mupira wawe uri umukinnyi wabigize umwuga. None batangira kuguhereza amafaranga yandi bagutangira ishuri bakajya yaguha mu ntoki. Ugatangira nawe kwambara neza ugatangira kubaho ubuzima bwiza nyine nawe ukora ku mafaranga. Nuko rero byaje kugenda ariko nyuma ndatekereza ndavuga ati football none turi n'abakobwa ntago wazayikina n'ubundi kugira imyaka 60 ugikina football. Oya n'abahungu ntago batekereza niko kwigira inama mitafata umwanzuro mita ninjira muri coaching. Bako coaching abatoza benshi babazi bashaje. Yawa papa ushobora kuba afite imyaka 70 ndi coach ndi head coach ngashaka assistant coach ukiri umusore naho tukaba dukorana ngiye nkajya muyobora agatoza ikipe ngakomeza ngabakocha nyende umuntu mukuru. Ubwo rero icyo gihe niyo mpamvu nahise mvuga ati reka njye muri coaching kuko coaching niyo nzakomeza ubuzima bwanjye bwose. Nayo ni kariyeri kandi nziza nashishikariza n'abantu kuyizamo bitewe nuko gusa nyine abantu biratinyitse kuzwirirwa kuzuba nk'ingiri kujya kwiga nyine no mwuga nyine utarabigeramo neza. None se wagiye muri coaching ubifatiye amahugurwa cyane nabyo wagiye kubyiga
warabyize donc kugira ngo ube coach ube ko utangire kuba coach urumva mbere na mbere ubundi mbere na mbere waratojwe yego nkabanje gufata bya bindi none natojwe minje natangiye gutoza ikipe ntaratangira amahugurwa naho nase nangirana n'ikipe yitwa Yuvia yakinaga mu cyiciro cya kabiri iyo kipe nkaba naranayizamuye ikatijya mu cyiciro cya mbere nayizamuye y'abakobwa yego ni abakobwa barayiza abantu bakurikirana ibintu by'imipira barabizi cyane barayizi narayizamuye no mu cyiciro cya mbere icyo gihe ndabyibuka mu by'ukuri nyine nahise ntagira neza kuba nta n'amahugurwa ahagije nari mfite nta lisansi zihagije nari mfite ngatoza ikipe meze nk'aho ndi kubyeseya nkahita mbona nyine biramiri nahise mbona ko nyine ari kariyeri mpita mvuga ati noneho hano ho naje nje mpita mfata umwanzuro wo kwinjira no muri coaching indani uhita mu gufata amaguru yego niyo mpita ntangira gukorera amalisanse kugira ngo lisanse D nkorera na lisanse C ubu ngubu mu kwa 10 tuzakora lisanse B urikumva ko ari ikintu cyiza kandi nyine n'urugendo rwa rutoroshye pe nago biba byoroshye ariko umuntu aragerageza byibuze bigakunda ikintu cyamenye kudacika intege bigaragare ko wowe impano yo gukina wayitangiye kera cyane niyo mpamvu utanacika intege kuko ubikora ubikunze sibyo yego iyo ukunze ibintu ntago ushobora gucika intege ngo kuko birimo n'akantu by the way harimo akantu urumva niba ugera umuntu akina akaguru ke kakamwigisha ishuri akarirangiza yarangiza akajya nahembwa urumva ko ari ibintu byiza none se muri iki gikorwa cyawe cyo gukocinga twagusanze urimo ahangaha ukocinga abana abakobwa cyangwa ni muri rusange ukocinga abakobwa n'abahungu ubusanzwe nkuko niba nanjye kuvuga ngo natoje ikipe yitwa Yuvia hari n'andi makipe ngenda ntoza mu by'ukuri nyine ntoza cyane cyane mu bagore amakipe yo mu bagore ariko by'umwihariko nkaba narashinze centre bita Run Up Sport Academy yes dukora mu Nzove kuri Skol yego ndetse tugakorera no kuri kino kibuga cya Giti Kinyoni ubwo byose ni mu Nzove naho biherereye ubutaha tuzabasanga mu Nzove yego yes impamvu rero nashinze ino centre nuko nari namaze kubona yuko hari ikintu byagirira abana hari ukuntu wabonaga abana binaha birirwa bazerera birirwa burira imodoka za Skol ziri gutambuka birirwa bibi bisheke ariko ukabona bakunda n'umupira bakaza guhengereza kuri Skol nuko barawukunze ahubwo babuze umuntu wo kubafasha niko kutamfata umwanzuro nk'umuntu yari umaze guhugurwa na Ferwafa ndavuga ati noneho bana bana reka mbahurize hamwe njye mbigisha umupira bya bintu njya kwiga bitazanampfira ubusa ahubwo njyewe ngenza mbyapurikire kuri aba bana ibyo twize mu mahugurwa mbizane mpite mbibapurikiraho ndebe yuko nyine binashoboka ndebe ko nibyo nize nabimenye nuko nguko nyine byatangiye mba nshinze ikipe yitwa Run Up Sport Academy biza kurangira ikipe noneho inabaye ukuntu ntabikekaga ubu ni ikipe ikomeye cyane yaba hano muri Kigali ino kipe irakomeye dore no gukinira irushanwa ry'umujyi wa Kigali ritegurwa n'umujyi wa Kigali na Jimmy Mulisa tuta dutwara igikombe batagije mu myaka 15 wow nabonye hari ingero nyinshi wa mugani muhera ku bana bangana gute twebwe dufata guhera ku myaka 5 kugeza ku myaka 20 mu bahungu no mu bakobwa wow ni byiza cyane bino bintu ngewe nakundaga football kera ariko rimwe bancota ku kuguru ndababara mbabaye mpita mbirangiriza aho ngana bwa sinzongera gukina umupira ese hari nk'abana muba mufite wenda nibe waratangiye gutoza hari nk'abana ufite baba baragiye nko mu yandi makipe bavuye muri Run Up yego n'ubundi intego yacu ni ukuzamura impano z'abana tukabageza ahantu kure cyane batatekerezaga ko bazagera mfite muri under 17 ya Rayon Sport mfitemo abana 18 bavuye muri Run Up muri under 20 yayo nkagiramo abana 8 wow ubu ngubu hari n'abandi bamaze gusinya muri Gicumbi under 20
wow cya bintu ni byiza yes kandi ngo iyo bagiye gusinya amasezerano mubona akantu umwana iyo azamutse nyine nk'umukinnyi wabigize umwuga atangiye kurenga ayo majiniyoro azamutse noneho hatakurikizwa itegeko rya FIFA na Ferwafa yuko uyu mwana azamutse hari ikintu ikipe igomba kubonaho ku mafaranga yaguzwe kugira ngo ayo mafaranga asigararera abandi bari umunabye yego wow ni byiza cyane byiza cyane hari abantu rero akenshi bajya bitinya abantu b'igitsina gore urumva bakitinya akavuga ati ntago najya muri football ni ibintu bisaba imbaraga nkuko nanjye bankubise umupira nkahita ncika intege nkavuga ni sinzasubirayo ni nk'iki wababwira nk'abantu batinya gutyo bitewe nuko bumva bitinya ngo nuko ari abagore ikintu nabwira bagenzi banjye bakitinya rwose barekane n'ibyo bintu byo gutinya ibyo bintu ntabwo bikigezweho byo gutinya ahubwo tinyuka ugerageze byibuze binange ariko wanabigerageje ariko aho kugira ngo wicare uvuge ngo iki kintu se ngikoze ngo ngiye cyakunda se ngiye mu bwubatsi ubu najya njya hejuru ya etaje we bigerageza ahubwo wowe uzayurire iyo taje ikunanire kugerayo ariko wabigerageje aho kugira ngo kera uzabe imbwa cyangwa uziri gusabiriza abantu bavuga ngo wanze gukora byibuze uzanakore n'ibinanga abantu bazavuga ati yaragerageje nuko wenda ari amahirwe yabuze gusa nta kintu kidashoboka ngiye cyo nabwira ahubwo bino bintu mubizemo ngiye nshaka kandi muri football nawe ariko ushobora kujya muri mekanike nawe ushobora kujya ahandi kandi muri football birashoboka rega birashoboka gusa ikintu kiya kimbabaza ni kimwe ni ukuntu iyo ubajije nk'umuntu mu bintu abamo nimba umuntu acuruza imyenda iyo umubajije ngo mu myenda bimeze gute ngo ubizemo atakubwira ati ubwo urabizi ati hari igihe uhomba ati hari igihe barangura ibara y'imyenda yose ugasanga ni ibyamvagari ukahita uhomba ati miliyoni zingahe ikintu bijya bimbabaza kuba nta muntu wakubwiza ukuri ko akazi arimo ngo akubwira ati ibi bintu wabizamo ubundi impamvu rero kubera iki umuntu akubwira ngo ibintu akora ntibivamo ariko akaba amaze imyaka 15 akibirimo ikibazo rero ntabwo nababeshya muri siporo amafaranga arimo si muri siporo gusa buri kintu cyose uzi yuko gikorwa no mu Rwanda amafaranga arimo nibakababeshye ngo ntabwo bivamo ngo urahomba kora nyine nawe uhombe nta kibazo genda ubikore uhombe nuwamba ushaka ikindi gishoro ukore ariko bagenzi banje kabisa mwitinyuke mushaka amafaranga ntabwo abagabo bazabamenyera ngo babafatirane kuko nta mafaranga azane bibiri byo gukoresha ibyo ashatse ngo kubera ko ngo ufite ibihumbi 2 ngo kujya nashatse ngo kurarana ngo ibihumbi 10 oya ibyo bihumbi 10 nawe ugomba kubyishakira wamara kubyishakira nawe ntabwo nyine ntabwo yagusuzugura nawe uzagushukisha amafaranga kandi nawe uko uyabona okay ni byiza cyane arimo aratugira inama nziza kandi zagakuriwe kumvwa na buri wese hari gihe usanga nk'abagore wamugana hohoterwa n'umugabo kubera iki kubera ko nta kintu abona yinjiza yumva ko amutunze byose hari umuntu wambabaje ejo bundi nanyuze hano muri quartier nsanga umugabo yakubise umugore we ivide urumva kubera umugore yirwa mu rugo abandi bakamubwira ujya kumufungisha ubwo se ngurabaho gute se uramutse wowe ufite icyo winjiza wikorera amaboko yawe agira icyo kwinjiriza urumva umuntu yagufatirana gutyo ntabwo bishoboka okay dukomeza wagira iki inama ababyeyi bajya babuza abana cyane cyane b'abakobwa nko kuza gukina gutya akamubwira ati wowe ibyo ugiyemo ntago ari byo ugasanga barabakumiriye bahejeje za mpano inyuma wabagira izihe nama none rero tugeze kuri icyo kintu cyo kirama bazakikanira n'agahinda cyane Imana bikayitera agahinda ikintu cyo mbere nabwira abo babyeyi barahari nayo ari nabo tujya duhura nabo muri injiji pe ubwo ni ubujiji muracyafite ubujiji usanga umubyeyi abwira umwana we ngo iyo mipira uri kwirirwa wirukamo ngo sokuru ngo yakinaga ngo muri perefegitura ngo nanjye ngo nakiniye ngo segiteri ngo n'ahantu twageze ngo urinde wo kugira ahantu ugera ikintu nabwira abo babyeyi izo ni karande z'iwanyu zo mu miryango y'iwanyu mwize kuraga abana karande z'iwanyu ibyo bintu byari iby'iwanyu muri famille y'iwanyu wenda karande yanyu nta hantu mwari kuzagera ahubwo ufata ibyo bintu ngo byaturiwe ku mwana ngo nazagera ikintu navuga fata uwo mwana mugurire jezi genda umwandikishe mu kademi umureka akina umupira noneho akina umupira noneho nutagira aho umugeza ni nk'uko umurihirira ishuri akajya ahora abo uwa nyuma cyangwa akaza kwiga akazabura akazi yego ariko kwiga ukabura akazi bitandukanye no kuba utarize yego deko abana ahubwo buri mubyeyi wese ngiye mba numva mu Rwanda umwana we akaba aba muri football pe
ari ubikunda hari abatabikunda ariko icyo akunze byibuze umwana yesi nimba akunze muri korari reka umwana ajye muri korari nimba akunze gukina football reka ajye muri football nimba akunze nyine ikindi kintu runaka kuvuza ingoma kubyina mureka ajye kuririmba mureka ajye muri ibyo bintu nibyo akunze wowe wishaka kumushyiramo ibintu bikurimo wowe uri umuntu mukuru wenda uranisaziye ibyo bintu by'imyumvire oya umwana mu burenganzira bw'umwana afite amahitamo yo gukurikira ikintu ashaka. Yes, ni byiza cyane ababyeyi rwose abantu babayeho kera twebwe bakuru usanga twarabuze amahirwe kubera nyine kugendera ku bya bindi ababyeyi bashaka. Rero ntabwo twagakwiriye kugumana iyo myumvire. Mureke abana bagende bakore ibintu bashaka. Ikindi nawe wabitubwira, ese abana nk'uko wabonaga bajya kwiba bagira gute, hari nk'ikintu bijyanye na discipline cyangwa imyitwarire yabo byabahinduyeho mu gihe baje muri akademi yanyu? Yego, ngubu abo bose harimo n'abari bari marine, none hano Kinyoni murabizi Kinyoni kuva na kera kugeza n'ubu niho hantu haba marine zimwe za original zo mu za mbere. Mfite abapeti byonyine ngiye nakuye muri izo marine, bakaba ari abana beza kandi bazi n'umupira cyane. Bavuga ati koca turagushimira iyo utabaye wowe tuba turi mageragere cyangwa turi kwa Kabuga. Bahindutse baba abana beza ku buryo ubona ko bazavamo n'abagabo beza, ahubwo ubona ko n'impano yabo mu myaka iri imbere turi no kubagurisha mu makipe. Nyine barisobanukiwe, none bari bafite impano ariko bo baragiye mu bindi bitandukanye n'impano bafite, barabuze amahirwe. Niyo mpamvu rero naje kubegera ngo mbafashe abapeti bose bakinira muri iyi kipe yitwa Rana Sport Academy. Buri mwana bagira discipline. Ntabwo ushobora kumanuka ngo usange mu makaritsiye umwana ukina muri academy ngo ari ku muhanda nta kintu aje gukora. Oya, niyo ahuye na mugenzi we bakina natamubaza ati kuki uri hano. Twese abana bacu bimwe leta ibyidusaba ngo ubijisho rya mugenzi wawe, twebwe niko tumeze. Umwana iyo abonye undi atamubaza ikintu yaje gukora ku muhanda batamutumye. Buri muntu twega kubanga abana bacu buri muntu abakata, ufite ijerekani agiye kuvoma undi abakata, wenda yikoreye ubwatsi undi abakata, ariko hari muvoma hari ikintu runaka ari gukora. Na mwana wacu ujuzera ngabunge oya, nabana ari kuri discipline imwiteye ubwo, ariko kuba ko nago muri football ubundi ikintu cya mbere ni discipline. Icyo kintu tubigisha rero mbere yuko dufata umupira ngo tubigishe ngo jongere ngo ca muri kona ngo simbuka ngo sprint ngo nguzenguruka ikibuga, turaza tukicara tukaganira ku kijyanye na discipline, kuko nta discipline nta football. Wow, that is good. None se kugira ngo umwana aze muri iyi akademi yanyu bisaba iki? Twebwe ikintu bisaba ikintu cya mbere n'ubushake. Kuba umwana we arabishaka, umubyeyi nawe arabishaka, ahitaza akavugana n'ubuyobozi bw'ikipe tukamubwira ibisabwa, kuko twebwe turi ikipe tuba twambaye jezi zisa. Nyine hari ibintu biba bisabwa byoroheje kugira ngo nyine umwana yinjire muri ekipe, kugira ngo kandi na ekipe nyine ijye ikomeza ibone ibikoresho, nawe abone na jezi zo kwambara. Tugira rero uburyo tubivuganamo, uburyo bworoheye buri muturage wese, waba ucuruza agataro, waba uhinga ibisheke cyangwa mu gishanga, waba uri umwana wo kwa minisitiri, waba uri abantu bose ingeri zose turafite mu ikipe yacu, kandi buri wese ayibamo iyo afite ubushake. Ni byiza cyane. None twe tuje ari mu gihe cy'ibiruhuko, buriya igihe cyo y'amashuri yatangiye abana bakomeza kubona uko baza cyangwa muba muhagaritse mugakomeza ibikorwa mu biruhuko? Iyo ni ukuvuga ngo muri ya discipline n'ubundi umwana agomba kuba yiga. Twebwe igihe kiranagera abana bose buri mwana akazana biroti ye tukareba. Iyo dusanze warasubiye inyuma ku ishuri hari n'igihe tuguhagarika tukakubwira ukanze kwisubiraho kugira ngo ugaruke muri ekipe. Utakisubiraho nyine ngo ugire amanota meza, natwe tukaba twanakurekura, kuko twakiriye n'ikimwe, ariko no kuba uri umwana mwiza ni ikindi. Dusura n'abana mu rugo, twebwe tugera no ku ishuri tukareba no ku ishuri umwana ukuntu bimeze, cyane cyane agiye higa benshi urahagera ukamenya ubuzima babayeho. Rero iyo abanyeshuri basuye ku ishuri kuwa gatandatu no ku cyumweru n'ubundi bakora imyitozo kugira ngo impano zabo zidasinzira. Ni byiza cyane. Rana Sport bafite ibikorwa byiza kandi buri mubyeyi wese yakwifuza ko yajyanamo umwana we. Nanjye nabuze amahirwe ubu ngubu mba narabaye nk'umukinnyi, iyo mba naragize amahirwe yo gukura kubukiramo muri reyo cyangwa nanjye narabaye n'umutoza. Urumva ko football harimo
ubuzima umuntu yakwifuza kubamo. Harimo impano, kuba umwana ari gukina ibintu yishimiye kandi agakuramo n'ubundi buzima busanzwe bwamuteza imbere. Nk'uko tujya tubivuga, impano y'umuntu ishobora kumuteza imbere ikamuvana ahantu hamwe ikamugeza ahandi. Ngo ishuri ndikesha ishoti. Urumva niba umwana yize kubera ishoti ryewe cyangwa akaguru kiwe, nawe mubyeyi ububyungukiyemo, ya mafaranga ari kuzatanga ubu yasevinze umwana we akishyurira. Niyo mpamvu rero tuba dukwiriye kugira ngo impano zacu, impano z'abana bacu zizamuke, zirekure, zigere kure, zigere mu mahanga. Tukiri kumwe na coach, se ubu ngubu waza kutwemerera ukaduha nk'umunyempano waba ufitemo mu ikipe yawe, nawe tukaganiraho gatoya byashoboka? Birashoboka rwose. Turaza gukomeza mu kanya tugiye kuganira n'umwana ufite impano. Reka dusozanye iki kiganiro twagiranye, ugira ikintu ubwira abantu muri rusange, ubundi tubareke mukomeze imyitozo yanyu ndetse mukomeze no gusigasira ibikorwa byanyu. Ntabwo abadukurikiye nuko mwashyigikira abana banyu, kuko ejo n'ejo bundi ntabwo uzi ikintu kizamutunga. Ikintu akunda mushyigikira kijyamo nimba ufite ubushobozi. Ikindi, siporo ni ubuzima bwiza muri rusange, nubwo waba uririmba muri korali ariko ugomba kuba byibuze unakora siporo. Siporo ni ubuzima bwiza, iyo ukoze siporo ntabwo urwaragurika, iyo ukoze siporo mbese umubiri uranakomera ukaba umeze neza nyine mu buzima. Ubundi iyo ukoze siporo hari indwara nyinshi uba wirinze mu buzima bwawe. Abantu bose rero badukurikiye, mwirinde izo ndwara, mukore siporo, mukunde siporo. Ikindi, abantu bifuza kuba bazanadusura, dukorera mu Nzove kuri Skol. Nibiza gushoboka baza no gushyiraho na nimero yanjye. Oya, ahubwo yihitira abaterankunga ushobora kuba ushaka kutubera umuterankunga, gutera inkunga ikipe. Ushobora kuba uri umuterankunga ukadutera inkunga kugira ngo dufatikanye muri uru rugendo rwo guteza abana b'igihugu imbere, ku buryo mu myaka iri imbere ni uko u Rwanda ruzaba rufite Amavubi meza. Ubundi niyo gahunda dutoza abana bakiri bato, mu myaka iri imbere tuzaba dufite Amavubi meza. None akina agatsinda, wenda si tubabara nka kuriya tubabara. Ako kanimero ahubwo tutaribagirwa. Akanimero muragashyira, ariko ni 078 25 85 424. Ikindi kandi ni Run Up Sport, ushobora no kubasura kuri YouTube channel yabo, bajya bashyiraho ibikorwa bitandukanye. Ushobora kubaha ibitekerezo cyangwa se wanabavugisha ikindi cyose wumva ushaka ko bagufasha, cyangwa se ukanabatera inkunga, nabyo birakenewe. Nawe umusanzu wawe urakenewe kugira ngo aba bana impano zabo zikomeze zizamuke. Turagushimiye cyane coach kuri uyu mwanya waduhaye, kandi turizera ko ibikorwa byawe birakomeza gutera imbere, urakomeza kuzamura abana b'Abanyarwanda, nawe ugashyira itafari ryawe ku iterambere ry'igihugu. Tuzasubireyo gutaha, mwatwemere ko tuzaza mu Nzove naho tukareba uburyo biba byifashe. N'abandi bashobora kuzakenera kuza, muzamuhamagare kuri iyo nimero, azabahe karibu, ubundi muze mugire icyo namwe mufasha abana b'Abanyarwanda. Wakoze cyane rero, akazi keza kandi. Run Up Empire.